Murakoze cyane gitaramo cyacu twebwe twagitangiye kare ariko kuko nari nayobabwiye nari nababwiye ko hano mu muryango wacu kwa Augustin twaje dutarama twenyine twari tubizi ko hari indi sibo iraza kutugenderera none rero muze gukomeza guhereza karibu abantu bose bari bugende hano mubakire ariko kandi data mubyeyi mwiza hari sibo imaze gushyika ndagira ngo muze kunyemerera nk'uko dusanzwe tubigenza tuze gushimira Imana yabanye nabo mu nzira bakaba baje bagasanga turi amahoro ndetse nabo bakaba bashyitsa ayandi niyo mpamvu ngiye kwemerera intore mu muryango wacu ikadushyira imbere y'Imana ikagerageza gahunda zose zigiye kubera ahangaha guhera dutangira kugera aho turi buze gucukiriza igitaramo tubishimiye Mwami Yesu tubishimiye umuteguro wawe mwiza tubishimiye kwirinda kwawe gukomeye tubishimiye ko ari wowe uvuga bikaba kandi wategeka bigakomera tubishimiye ko iyo ugambiriye nta wagamburura tukweretse uyu munsi wa none turi hano turagusabye kugira ngo gahunda zose imbaraga zawe zibane natwe mwuka wera w'imana abe muri iri teraniro turimo ibi birori biyoborwe n'imbaraga zawe gahunda zose ziri bubera aha ngaha turagusabye kugira ngo abe ari wowe ubiganzamo mu izina rikomeye ryiza rya Kristo Yesu turakwinginze kugira ngo Kristo abe ari wowe uhabwa icyubahiro kandi ushyirwe hejuru muri byose byose niko tubikurageje mu izina rya Yesu amen data mubyeyi mwiza mu kanya nakashize numvishe imirindi irimo ivumera ivunyisha mbanza kugira ngo n'igitero kiduteye kuko kubwira ba bahungu bawe ntimurabe maso nimba duko nyinshi nanjye mbagenda murabizi ko ndi intore muri bo tugeze ku bikingi by'amarembo nsanga harimo abantu nsanzi baje rero barimo abatware bitwaje imitwa ku mitwe abo ngabo twaye baturiye baje barimo abagabo beza ubona bibikwerere bari barimo ababyeyi b'amahigija bari barimo abasore b'intarumikwa bari barimo abari bariboye bari barimo abandi bana bakiri batoya b'ibibondo abo tungana rero n'abasuhuje ariko kandi
baje barangajwe imbere n'umubyeyi munganya mavu ngira ngo mbaharire rugari ibiganiro maze mudutaramire muri imisango. Mu Kinyarwanda bavuga ko agatebo k'amagambo ari amatwi kugira ngo twereke ababyeyi bacu uko tubishimiye iburyo n'ibumoso duhuze ibiganza tubakira ubundi batuganirire. Mujye imbere babyeyi bizuye umwanya ubakwiye. Nanjye naramutoje abitegereje ariko nibyo koko abashyitsi bagobotse amarembo yacu nanjye nabarebye nabonyemo inkotanyi y'urukore twaherukanaga kera. Mujyambere rwose ngera hino ngusuhuze kubera ko iminsi ibaye myinshi duherukana imyaka ishize none ndabona uyu mwaka ushyara duhemukiye rwose isigaye tumye tuzuba ritwica nabi. Nuko rero none twebwe iyo Pasika yegereje dutumira imiryango kugira ngo turebe ko Umukiza azazuka koko bihamye akazukana n'imico yacu mizima yahindutse ikajya ku ruhande rw'ubuzima. Ndagushimiye ko ubutumire naguhaye wabubonye uturuka guhagerera mu gihe kandi ukasezerana n'umuryango mugari. Ikaze. Urakoze cyane. Abashyitsi bacu rero twebwe turabakira. Turabakira kugira ngo uwaba arushya aruhuke kandi tubahe n'ibyicaro bibakwiye bagere mu byimbo kugira ngo baruhuke bamererwe neza. Niyo mpamvu ngira ngo nsabe abakobwa bacu bo mu gikari babanguke begere imbere baze bambe hafi nakire uyu mubyeyi ndebe ko akinabasha yewe ko n'imbaraga zikirimo ko twaherukanaga kera yabaga ku ruhande rw'imbere ndabyibuka yakinaga 11 mu ikipe ya futuboro ariko ndabona rwose ubu ngubu ashobora kuba yarabashije nsigaye ngina mu ya gatanu hanyuma se hariya mu rugo imvura mwebwe muri kuyibona ko izuba ahangaha ritumereye nabi. Harabwo imvura y'urujuju yayindi ibereye nto ariko iyo umuringa kugera ikimurindi ntabwo ntakirujuju izatuma tweza uyu munsi rero twari turi kureba aho imyiteguro ya Pasika igeze turi kureba niba amasengesho yose twagombaga gukora muri iki gihe twarayakoze turayuzuza ariko byamubaye ndabona ba bakobwa banjye bo mu gikari bangezeho rero umubyeyi akiha uyu musore ngo niyenda. Urakoze rwose. Rero nagiye mu gihingo n'umugereyo mvuge neza mu ikaze kandi uruhare rwanyu nta wenda kurukumira muri iki gitaramo mvuge mu ikaze mugubwe neza rwose nk'uko kera byahoze muri uyu muryango n'ubu niko bikimeze akanga umuryango. Urakoze cyane. Barakoze cyane ababyeyi bacu barimo baratarama neza badasubika imisango mu ntizi ibiganza twongere tubashimire. Hanyuma rero mu kanya ababyeyi barimo baganira namwe nari ndimo mbitegereza ndeba ukuntu uyu munsi mwaje mwese mwawiteguye kandi ukuntu muri gusa neza n'ukuntu ubona koko mwabukereye. None ndagira ngo aka kanya nemerere umuntu wese arebe umuntu bicaranye umwegereye amubwire ngo uri mwiza urasa neza kandi ndagukunda. Murakoze cyane ni mwihe amashyi muri intore rwose. Mudusanze mu gitaramo hano iwacu twarimo dushima Imana tureba iki gihembwe turimo ukuntu kirimo kiragenda amakuru dufite y'abanyeshuri bacu bari bigo by'amashuri bizamini babashije kubikora neza barimo bitegura kugaruka mu biruhuko. Ubwo twashimaga Imana uhereye aho twaherekeye umwaka wa 2024 ko yabanye natwe none n'abanyeshuri twoherije ku bigo by'amashuri bakaba bagiye kongera kugaruka ndetse barabashije gutsinda neza. Nicyo gitaramo mudusanzemo ubwo mbarenguriye irenga kugira ngo muze kubona aho muhera mutarama ndetse ari nuko twitegura kuzinjira muri Pasika mu minsi mikeya iraza. None rero umubyeyi mwiza
muze gukomeza muganirira aho ngaho muharirwe uyu mwanya kugira ngo mutuganirire mujyambere aramakaramye cyo koko impamvu nkuko nabishyize mu butumire naboherereje ko muzagira uruhare muri ibi biganiro no muri iki gitaramo kugira ngo kireshe kigende neza uribuka ko uribuka ko nari nashyizemo mu ibahasha nohereje mu gika cyayo cyo hasi nari nashyizemo ko uri umwe mu bazadufasha gutegura itorero dusoherezamo aba bana bagiye kuza mu biruhuko kandi impamvu twabahisemo nk'abazaba bamwe mu bazadufasha gutegura iryo torero ni uko n'ubusanzwe muri intore kandi rwose mu gihe duherukana ndabyibuka neza ko waturushaga gutaraka benshi muri twe kandi ndabyibuka neza ko rwose wari inkotanyi y'urukuru kaba rwose umugabo utera mu b'imbere none rero ndagira ngo muri aka kanya muri iki gitaramo cyacu ukomeze uduhe inyunganizi koko nk'uko nabigusabye ukomeze uduhe inama ukomeze aba bana bacu batugaragiye rwose muri aya manota yabo meza babonye kuko nabonye barabashije guhiga abandi ukomeze nawe ubongereho inama ibakwiye kandi koko nk'intore ukomeze ubatoze uko bahamiriza ukomeze ubatoze uko bavuna umugara ukomeze ubatoze ndetse nuko batera imihigo banavuga ikivugo cyabo dore baracyari batoya urakoze muvandimwe kishyiremye bundi abanyarwanda rero baca umugani ngo umurimo w'umukuru ukorwa kare ubu ndabanza ngusabe nanjye nkore uwanzinduye noneho nanjye uze kunsaba uri ushaka kunkora ariko ukamanze ngusabe unyemerere uri uwanzanye rero muvandimwe naje hano mu rugo rwawe cyari ikinzanye kandi cy'ingenzi kandi cy'igikundiro rero ntabwo byankundira guca ku ruhande ngo nyiri ikindi nkora ntarakora icyo dore ndi umusore ariko ushobora kwibagirwa niyo mpamvu rero ngomba kubanza kugusaba ngo kanyemerera ngakora icyanzanye rwose iyo umusore ashobora kwibagirwa vuba uramutabara kare agakora ibyo yabasha kwibagirwa akabirangiza umwanya ni uwawe urawufite turakoze umukobwa wanjye nigira hafi aha ngaha maze negere umubyeyi ngire icyo mwisabira muvandimwe rero kigera aha ngaha wambwiye ko ufite itorero nanjye nkagira irindi itorero ryawe n'iryanjye rero twararitoje urabizi ariko icyatumye itorero ryacu rishobora kugira ngo rigere aho rigeze ni uko ritigeze rigira inzara n'inyota none rero iri ni ituro nzanye ngushimira ko wareze neza itorero biri ni ituro ngutuye ry'uko wabaye umubyeyi mwiza kandi ukaba uri mu gitaramo cyiza ubu rero ni umwe mu baje kugushyigikira kubw'itorero ryiza uyoboye nyuma y'ibyo rero nyemerere kubwira icy'ingenzi iri turo rero urakire mu nshyirire mu zindi turi bukeshe igitaramo ariko
habwo nzi niba ari njumaze kurwara amaso nkaba ntakibona neza iri turo numutobe n'ubuki bw'umuhama n'ubuki bw'umuhama bwa bundi butubwe bwami naguhaye agaciro nkako umwana birasobanutse noneho ntabwo nari kubasha kubisoma ngahoroga rwose amaso shwi rero urakoze urakoze muvandimwe urakoze n'ubundi ngo wibwire umunsi ntaruha urakoze rwose kumfasha kandi ubundi abakire n'abavindimwe berekana utwobo ngubu kubona n'umusore ukaba umusaza duteganya nkagutura hasi ngo awurenganye niyo mpamvu rero tugomba ko gukirana nk'abandi mwe tugakirana tudaturana hasi mu magambo make rero noneho muvandimwe uru rugo nduzanywemo n'icyifuzo kandi cyiza buriya hari ukwifuza kubi no kwifuza kwiza rero nzanywe n'icyifuzo cyo gusaba umugeni muri uru rugo mfite umuhungu wanjye wabengutse umukobwa wawe abimbwiye ndaseka nshima imana ndavuga reka tuzajyane n'abavandimwe tuze kureba abavandimwe tubabwire igitekerezo dufite badufashe kuko ntawigira nubwo bavuga ngo umuntu arigira ariko burya ntawigira umuntu agirwa n'undi icyo ni ikinyarwanda ubu nawe wagizwe n'ababyeyi nanjye nagizwe nabo amagambo make rero umuntu agira umugira agaheraho ndagira ngo ungire umuhungu wanjye rero witwa Jerome Bereti yabengutse umukobwa wanyu witwa Dativa umugore w'ishyaka arantuma ngo nzaze muri uyu muryango nzanye n'abavandimwe tuze kubasaba uwo mukobwa mwiza ntabwo twaza gusaba umukobwa mubi ni umukobwa mwiza kuko aramugenzuye ni urwo rugendo ubona twakoze naramugenzuye twabaye nk'abaharaye twahageze kare kubera ishyushyu ryo kwira ngo umukobwa hatagira undi muto twaza amagambo make rero uyu noneho umutobe ni uyu ubundi usobanukiwe urawuzi ni umutobe wengwa mu buryo busobanutse n'inyuguti ziragaragara cyangwa ni uw'imizabibu uyu ni umuzabibu kuko buriya ni ubuki uyu ni umuzabibu gera hino twumve kuko ijambo ryiza ry'urukundo yarisubizwe inyuma byo rwose uhumure ariko reka twumve kuko uyu mutobe warishyigikira rigashimwa ubundi se ko bashima umutima inda ko ari igisambo niba ushaka gushima urashima ntabwo ndingaye ntabwo ndingaye rwose ndagushimira ni umutobe wahoze uhiye ariko utagira imbitizi umutobe mwiza rwose ni umusoma urawumva kandi sinakuzanira ibifite ikibazo ni amahire ryawe reka nishyire mu muryango kuko baryumvise barahari ubundi tubisubize ni bakumvira umushyi bose
kundi kubera ubugingo nanjye nishyire umuryango ubundi tugusubize. Nibyo koko umuryango wantumye, umuhungu wanjye yarambwiye yabengutse umukobwa wawe, ndetse ntibyagarukiye aho gusa, uragira uti nakoze n'ubutasi nohereje intasi ziraza koko zirareba zisanga umukobwa arahari. Rero ntabwo ngiye kwigeza nka ba bandi babanza guca ikibungo ngo njye guhakana kandi ubutasi bwawe bwarakoze neza bukabikwemeza ko ahari bose, ntabwo njya kuruhanya. Ariko rero mujyambere karame, nkuko twatangiye tubivuga njye nawe turaziranye, kandi koko nkuko nabivuze ko uriya kipe twakinagamo wakinaga 11 bivuze ngo n'imiryango yacu iraziranye, kandi twabashyingiye abakobwa benshi ngira ngo urabyibuka. Ndabizi rero niba mwarongeye kubenguka umukobwa wacu akaba atari ubwa mbere tugiye kubashyingira, ndagira ngo niba bitakuvunnye bavandimwe ubanze unyereke nka bane muri ba bandi twagushyingiye mbere, turebe uko bameze bashe kwemeza umuryango koko ko kugushyingira nta kibazo kibirimo. Muvandi abakobwa mwanshingiye ngaho nimushaka n'abana n'abuzukuru mubampamagaze. Erega ni igisaga nkana twari tunabikumburiye, nagiraga ngo badusuhuzeho, ariko hari n'abana banjye babaga mu mahanga batayerokaga kubona bagenzi babo banabarebeho, naho njye narimbizi ko bameze neza. Yewe nibyo koko twabonye, murabona bashyingira hari ikibazo ra. Nuko rero ubwo abo twabashyingiye mbere rwose bose bameze neza, reka mbaze uyu muryango turi kumwe babaze noneho niba na dativa mwongeye kubenguka, niba nta kango nonwa kaje kubamo mu gihe gishize ubwo tutaherukanaga, niyo nta waba yarasitaye ku wundi ku buryo byatubuza gukomeza iyi misango, urabinyemereye mbabaze? Mbabaze cyane rwose, umutima ntangingi imiririmo, nta rubanza bicirwa nawe nawe mukiyagire atyo. Turabyemeye, umukobwa wacu arahari. Turabyemera kubashyingira nta kibazo. None se yarasenge abizi ko aba ari umuntu ukomeye arabyemeye ko tubashyingira, yanyujijemo amaso abona rwose abantu banyu mwese ari intore. Ariko rero mujyambere, ndakumva nkuko nabivuze si ubwa mbere dushyingiranye, abakobwa bacu urabizi turi abanyarwanda, ni abanyarwanda kazi ndabizi. Umugeni rero umuryango urawukwemereye, hanyuma uramukwemereye, ariko ntabwo tuguhaye inkwano. Ndabizi rwose, ntabwo naje gusaba umugeni ngo nsabe n'inkwano ngo muzimpe, ntabwo ndi umutindi, nubwo ndi umukene cyane, kereka ndi umukene ku byaha gusa n'ubundi, ariko ntabwo ndi umukene ku bwami bwo mu ijuru, kandi twese aho turahakenanye ije muhumure, nta rubanza mfite, kandi naje gusaba uwo nkunda, umuhungu wanjye yaramukunze nanjye ndamukunda n'umuryango uramukunda, dukuye ubwatsi nyakubahwa
tukuri bwatsi kugu kutwemerera umugeni abona noneho amaso atangiye kubona ahantu handitseho ngo royalty abantu bize neza buriya bisobanurikira bwa bwami bakomeje kugushimangira ntuzi se ko ari ubwami bw'amajyepfo n'ubw'amajyaruguru bose buriya n'ubuki n'ubuki mvuga bwa kinyarwanda hari ubuturuka ihuye hari n'ubuturuka mu mutara buryo bigenda bigira ishusho itandukanye bitewe n'ibyo n'uko ubutaka busa rero ubu bacu batugaba imirimo ntabwo nagiye mu bavumvu sinabisobanukirwa cyane ariko ko byasabwose amatwi yari umuntu bw'inzuki ziturukamo ibyo birazwi mu kinyarwanda rero inka imaze kurisha inywa amazi cyangwa umunyu iki ni ikibumbiro ikibumbiro inka zinyweramo kuko zizagwira ntabwo zizahora gukomeza kuba nkeya iki ni igicuba rero kizidahira kidahiramo amazi aka rero mu kinyarwanda ntakahirirwa ubwatsi niyo kwirirwa mvuga amazina yako ni aya kizungu ariko mu kinyarwanda urabizi aka ntakahirirwa ubwatsi abana b'iyi minsi barakwita imashini imashini ikata ubwatsi yitwa imashini ikata ubwatsi uyu warabizi cyane rwose mubyeyi ibi ngibi biri ni bimwe mu byo nize ntibize kubisoba yitwa nta joro twize ko ikoreshwa itya ikindi iyi mibare biriho 12 ntize kubatera inkeke ni uburyo umuntu arayigeramo hano neza akaba atakwitema cyangwa ngo yikate reba bashimire ni abahanga cyane abakozi cyane mu by'ukuri nta singweretse abakobwa wankingiye ubu ngubu akaba ari amajigije simba kweretse yego rwose ababonye bakowe inka basize inka iwabo kandi basanga izindi na bugingo n'ubu rero uko twakoye aba mbere n'ubu ngubu ndumva inka ari za zindi cyo kuretse ko zahinduyeho ubu zifite amazina ngo ni za filizone ni amoko atandukanye y'iki gihe ariko nabwo turakwa ahubwo ni mudukoshe buriya rero inka ikitwa inka zikaba nyinshi zikitwa inka ntabwo zigira ubwinshi rero ndabizi urwuri rwawe ni rugari kandi ni inka ni amashyo ariko umukobwa wacu dativa ugende urebe mu rwuri rwawe urebemo inka 8 urebemo 4 urwungano urebe n'izindi enye zari mfizi mu mahembe hanyuma numara kuzireba neza utubwire ducane tugukoshe cyangwa ucanire udukwere biraba biduhagije ahubwo tutagoranye yewe ndibwira ufashe abashumba bawe bakajya ku rwuri rwawe n'urwanjye urabizi ko byegeranye yego urabizi ko tubangikanyije yego twageze aha inka zigera mu zindi yego batume babaze ko bazibonye cyangwa batazibonye muhungu wa murakoze ngira ngo
Pastor Kaniziyo ibyo avuga n'ukuri ubu byaroroshye ushobora kurongora inka ushobora kuzipakira ushobora no kuzohereza ariko icyo nakwizeza mubyeyi nuko inka twazibonye kandi twarunazishimye ni nziza zibereye izindi murakoze ikibazo kinya nakubonye neza ndetse twaramukanyije umuvura afite imbaraga uracyakomeye rwose ariko mfite amatsiko ndacyafite amatsiko wakomeje uvuga Jerome uvuga Jerome uvuga Jerome ndumva bitakuvunye watumara amatsiko tukareba koko nawe niba ari umusore w'inkotanyi nkawe tukayashyira hanyuma rero umubyeyi mwiza bahamagaye Jerome ndabona arimo arashyika muri iyi ngamba reka mbemerere bakomeze batambuke mbere na mbere yuko hari ikindi nza kuvuga reka tubanze tubashimire cyane kubera ko murabona kubasa neza bose kandi baberewe kuko dukwiriye kubakira mu muryango wacu tubakiriza amashyi n'imundu byinshi cyane hanyuma ndasaba umuntu wese utitwa Jerome atera intambwe imwe asubira inyuma hanyuma ndaza kwemerera Jerome wenyine azamura ibiganza tubanze tumwakire nk'umutware w'umuryango wacu rwose ayo mashyi niba ari ayanjye ndayemera ariko niba ari aya Jerome tuyongere n'impundu z'ababyeyi zivuge n'urwanda murakoze cyane ndaza kwemerera Jerome ndetse na Pale muze gutambuka hanyuma musuhuze ababyeyi nabo baramutse ubundi muraza kongera mugaruke muri ibi byimbo muhagazemo subize bugari ababyeyi batuganirire bantegeke byumvise ko afite ikibazo cy'urubavu naho umure turamukanda hanyuma reka mpereze umuhungu wanjye uburenganzira kugira ngo abageze mu byimbo hanyuma tuze gukomereza aho nyuma ababyeyi barakoze cyane hanyuma ndaza kwemerera abandi bantu bose muhagarare nka gutya muhagaze mwitegereze imbere hano hanyuma ndemerera Jerome wenyine atambuka aze muyobore mwereke ibyicaro byiza twamuteguriye kuri uyu munsi
ageze muri bira byimbo byiza ntago ndibuze kuvuga ngo ni mukicara abami ahubwo burya intebe y'umukwe mu muryango yitwa imvunwa none ageze muri bira byimbo bye muri iyo ntebe y'imvunwa ongera uzamura ibiganza abantu bose bari hano bakwakire kubera ko wahinduriwe amapeti turi kumwe hano n'ababyeyi benshi kandi ndabizi ko impundu zanyu zitahunduye amashyira impundu kandi byinshi hanyuma ndaza kukwemerera mu isibo y'abantu bandi muhagararanye hano witegerezemo pale utari umupagani utari n'umupaparazi wo undi musenga n'Imana igatanga imigisha umutunga ikiganza umubwire ngo nyegere amashimishi hanyuma kandi ndaza no kukwemerera aba basore bandi bahagaze imbere yawe uzi na none gukoresha ikiganza cyawe ubabwire ngo babiri hariya abandi babiri hariya yes mumushimire cyane hanyuma ndaza kubemerera mucakabugi abandi bose muze kuba muretse kwicara iyi sibo yose iteraniye ahangaha nanjye ndimo ahangaha nubu twaje tugaragiye nubishaka uraza kubategeka bicare nubishaka baraza gukomeza bahagarare ubwo nubagirira ikigongo uraza kongera ukoresha ikiganza ubabwire ngo bicare n'abari bugenze gutyo ariko niba nakomeza bagahagarara byose n'amahitamo yawe ubu ngubu ni wowe utwaye yego murakoze cyane rero babyeyi beza ngo ngiye mbahariye rwari ibiganiro uyu mwanya ubaharirwe kugira ngo tuganire mugabo mukira nanjye ndagusaba ngo dative mugore w'ishyaka aze tumuramutse yego rwose umuhungu wanjye yabyumvishe mbere nabonye agenda ntekereza ko yamubwiye aho yari ari mu gikari ubu bari mu nzira ahubwo yihuta ngo aze abasanganire Namusumba byose nayishenge nzahora nkuramya nkamurate wangiriye neza nayishenge nzahora nkuramya nkamuvuge nkamugira neza nayishenge nzahora nkuramya Kamurate namusumba byose nayishenge nzahora nkuramya kamurate wangiriye neza nayishenge nzahora nkuramya Yesu we nakurata ndagushima ndakuririmbira mwami Yesu Yesu we Kamurate namugira neza ayishenge nzahora nkuramya kamuvuge namusumba bose ayishenge nzahora nkuramya Yesu we nzakurata nzagushima nzakuririmbira mwami Yesu Yesu we Kamurate namusumba byose ayishenge nzahora nkuramya kamurate utanga amahoro ayishenge nzahora nkuramya Yesu we nzagushima ayishenge nzahora nkuramya Yesu we Yeah.
amurate namusumba byose aishe ngenda uramuramya nikamuvuge namugira neza aishe ngenda uramuramya Yesu we Hanyuma rero turi kumwe n'intore zacu mu gihe z'ibiganza tubashimire kandi cyane. Yavuka ni umuhi mundu Iyagiye nizivugurwunge Ni mumusanganire Yavuka ni mumuhi mundu Yagiye nizivugurwunge Ni mumusanganire Amashyi ni mundu rero umubyeyi mwiza wigeze ukumbwira ati nyaruka ubwire umushiki wawe ko tumushaka muri ingamba none dore nguyu arashyitse rongeye ngo hari rugari ibiganiro rero umuntu waje gushaka ryame karame yaraye imbere mpere kwa mukobwa waje kunsaba urebe ko ari we koko nzanye cyangwa niba nibeshye Nguyu ndamushyikirije ati baje kugusaba kandi njyewe n'abandi bose ntitwemeye kugutanga rero ndamushyikirije yabaye umuhanga yabo mu mashuri yagiye yiga no mu buzima busanzwe
kandi nawe ndabizi ko uri umuhanga ku ibyo bintu. Niba hari ikinyamakuru wasomye mu gitondo yaba ku gihe cyangwa ku Nyarwanda cyangwa ukaba ukikunda kugenda na hobe nka kera, ndabiza rukuntu wasanga gufite nk'umwambi umwe wa hobe uriho inkuru wakunze kurusha izindi. Uze kuyimuha araza guhugira gusoma izo nkuru. Nkunda guharira rugari y'ibiganiro. Nkunda gusoma Bibiliya, hano harimo umurongo. Yego, aravuze ngo kubera ko ari umukristo hari umurongo wo muri Bibiliya yamwandikiye ku iriya nyandiko, aba ari rwo rwandika aza gusoma kandi cyane. Hanyuma kandi no muri bwa buryo bwa kabiri ajya asoma akoresheje umuhogo, ubwo ndavuga ibimano. Uze kumushyikiriza bwa buki wari wambwiye, ubwo ndaraza kuguharira rugari. Hanyuma ndaza kandi kwemerera ikindi kintu, mubere nk'abahagarara hano umuhe ifoto y'urwibutso uyu munsi azajya ahoraho wuzirikana. Mutambwana arareba ugurye, nimurebane yego. Hindukira n'urubavu rwawe umurebe umwitegereze. None ndaza kukwemerera, rambura ukuboko kwawe kumwe gutya nkanjye, uku nguku, gutya, gira gutya, gutya ukuboko kwawe gutya. Ndemerera umugeni wacu nawe arambura ukuboko kwe kumwe. Ndemerera Jerome yongere arambura ukundi kuboko. Umugeni wacu nawe narambura ukundi kuboko. Jerome natera intambwe imwe. Umugeni natera intambwe imwe. Jero tere di ngambu gimu. Tere di ngambu gimu. Kolo di ngambu gimu. Yes. Tuwanyere rwose tuwa amashi ni mundu. Jishi chani na wahanga chani. Hanyuma rero aba kibanje bafite impano ndabimerera muhagarara iminyuma kugira ngo dukibuke aba yere nyuma hariya nta kibazo. Hanyuma pale abe bugufi bavugufi bwa Jerome, hari impano nziza yateguriye umukunzi uze tumuba bugufi muhe ya mpeta, abanze amwambike impeta y'ubuziraherezo, abanze amwambike impeta y'urwo yamukunze rw'akaramata. Hanyuma aho bigeze muze kundinda ya mashyi y'amasabano cyangwa amashyi aturikagurika nk'utugori tw'imibeya. Amashyi yacu aze kujya avuga ari urukatsa, impundu z'ababyeyi zize kujya zivuga ari urwanaga, muri amajwi yanyu meza azira amakaraza. Yego. Hanyuma muhe iyo mpeta, ubundi aze kureba rwa rutoki rwiza kandi rukwiye. Yego. Amashyi menshi cyane, ariko nigeze kubivuga kare, ayo mashyi ni bara yanjye nta kibazo, ni bara y'abageni bacu tuyongere ni ukuri kose. Hanyuma kandi hari n'ururabo rwiza yamuteguriye, ndagira ngo pale abegere aguhe rwa rurabo. Yaravuze ngo ntabwo nabona ikintu kimumurira neza nkawe, niyo nagenda he yose ntabwo nakibona, ariko byibuze uyu munsi ururabo ruze kuba ishusho, ruze kuba ikimenyetso cy'ukuntu mba numva isegonda kuri ndi wamba bugufi atari we wahora unyegereye atakira ngo uhure ururabo rwose. Hanyuma ndaza gusaba abandi bakobwa bafite izindi mpano nabo baze bahagarare hano bugufi. Abandi bakobwa bafite izindi mpano muze muhagarare hano bugufi bwanjye bakire. Munyabitse bwangu mumbe bugufi, hari indi mpano nziza Jerome yateguriye umukunzi nyuma y'urugendo ya rurabo. Iyo mpano niyo ngira ngo dutambukane. Yego. Hanyuma Jerome yambwiye ngo nze kukubwira ngo nyuma yo gutembera ahantu henshi heza by'umwihariko ko namwe mujya mugenda hamwe mu byanya nyaburanga dufite cyangwa se mu nyubako zikomeye igihugu cyacu kimaze kugeraho, yambwiye ngo yakunze ukuntu mwishimiye cyane convention center
aravuga ngo yaragiye akoresha impano ifite ubuso n'ubugari neza neza nka kumwe tuba tubona cya convention kimeze gutya. Ndakwemereye ishyikiriza umukunzi convention muri aka kanya. Yes, babikora neza namwe amashyi n'impundu byinshi cyane. Hanyuma Marina agenda kwakira urugitirika yara ku ruhande nta kibazo cyangwa inyuma aho ntago ari ibyo gusa, ahubwo uyu munsi umugeni nawe afite impano nziza yateguriye umukunzi itambukane maze ayimuhe. Hanyuma umugeni nawe yavuze ngo buryo mwagendaga ntago ari we wenyine wabagureba, ahubwo yavuze ngo harya inyuma ya convention center wamo ikindi kinyubako kirekire cyane cyitwa Radisson Blue. Aravuga ngo iyo byose biri hamwe byitwa convention compound. Reka mwemerere agushyikirize Radisson Blue ubundi umugire convention compound mu rugo rwawe. Babashimire cyane muri abahanga. Kandi hari izindi mpano bafite bateguriye ababyeyi, niyo mpamvu ngiye kwemerera ababyeyi bibarutse umugeni. Ababyeyi bibarutse umugeni ndemerera papa wimbuke mu byimburimo usitara manugana ingamba maze abana bagushimire muri aka kanya. Hanyuma aravuze ngo umubyeyi mwiza bati dore uko ungana uko nguku uri mu bushyo bwawe mu ishyamba, ati iyi ni sinde ntukicwe ntukanyagirwe n'imvura yaho, ati kandi ntukicwe n'izuba ryaho, ati ndetse ikirenze kuri ibyo dore uko ungana uko sabukuru nizaveho ipesa hasi atakira waguhe ishyimbo. Baravuga ngo ahanyerera ntukanyerere, ahamanuka ntukabure icyo wicumba, kandi uwaricunguye ukatwibaruka. Mu ntizi ibiganza tubashimire cyane. Hanyuma kandi ndaza kwemerera umubyeyi mama wibaruka umugeni nawe aze gutambuka asitaramana aganiye ingamba maze bamushimire asuhuza abageni bacu abaramutse cyane. Hanyuma namara kubaramutse cyane nawe bamushimire ubundi babafata ifoto y'urwibutso y'umuryango. Ni nako ndimo ndararika ababyeyi bibarutse Jilong kugira ngo baze kuba bitegura. Hanyuma baravuga ngo urakabura ntikaboneke, baravuga ngo uri umubyeyi mwiza, barambwira ngo abandi babyeyi mwese muze kuvuza impundu nyinshi, ubundi abagabo bavuze amashyi, ubundi dushimira ababyeyi cyane. Mugire mutyo. Hanyuma rero ndemerera papa, nibwo buryo bwiza bambwiye ifoto iraza kurushaho kuba ari nziza. Hanyuma rero babyeyi mwarakoze cyane, bongere babahe amashyi mwisubirira mu byimbo byanyu. Babashimire ubutore, babashimire ubutwari, mura ababyeyi biza bakwiriye u Rwanda. Ndaza rero kandi kwemerera ababyeyi bibarutse Jerome papa hankari yimbuke mu byimbo asitaramano agana ingamba maze abageni bacu kuri uyu munsi bamushimire.
hanyuma baravuga ngo umubyeyi mwiza baragushimira ubutwari baragushimira ubutore ndetse iyo nshyimbo nayo muze kuyimushyikiriza umubyeyi iyo nshyimbo nayo rwose muyimushyikirize baravuga ngo dore uko ngana uko nguko isabukuru itazavaho ikwisa hasi baravuga ngo ahanyerera nkuka buri cyo wicumba kandi n'ahazamuka n'ahamanuka bijye biba bityo hanyuma barabikora neza namwe mukabimfura mu kubima amashyi mu ntizi ibiganza ndayitangira barakoze cyane kandi ndemerera mama nawe yimbuke mu byimbo asanganire abageni bacu bagushimire papa arabahagaze ku ruhande gatoya kugira ngo tuze mu kanya dufate ifoto y'umuryango hanyuma baravuga ngo akabura ntikaboneke n'inyina w'umuntu baravuga ngo baragushimira ubunyarwanda kazi bukwiriye umubyeyi baragushimira birya byose barambwira ngo tuze guhuza ibiganza tubashimire cyane kandi tubahe amashyi n'impundu yego barakoze cyane reka twemerere ababyeyi mubashimire basubira mu byimbo byabo hanyuma ndemerera umuntu witwa Peace ndabona hari impano bamuteguriye kumuha Peace ahari abe bugufi kugira ngo bamushimire Peace asanganire abagenyumire hanyuma kandi hano dufite impano yanditseho muramukazi yes ubwo ni muramukazi w'ahantu ari yatambuka kugira ngo bamuhe impano bamuteguriye hanyuma aba bari baje bambariye umugeni ndabemerera mureba ahantu hicaye bari abasore beza mutambuka mugende mwicarana nabo babiri iburyo abandi babiri ibumoso
hanyuma muze guhuza mutubwire ngo ku buzima bwacu mwongere muzamure iyo ivuga mutubwire ngo ku buzima bwacu aho ngaho abantu barabareba hanyuma mu ntizi ibiganza byanyu tubishimire yego hanyuma nimwakirane ukuntu mubishaka rwose aravuze ati reka banze nkibanzirize yego mwongere mwongere ariko mwanije amashyi ubwongubu hanyuma nawe uyakirira umutware utyo ugera umwongera amashyi n'inkundo byinshi cyane ubundi uyu mushyiki wanjye azabakire musubire mu byimbo byanyu ijuru hariya yego hanyuma nabo batwaze uhita umenya na Pale na Marene mwongere mutambuke mugende muri biriya byimbo byanyu byiza
zimutemba ku mubiri inkazi wacu inkazi wacu inkazi wacu umuntu wazinyoye ndarahira rwa zimutemba ku mubiri mbese muraho neza mwebwe mwese abateraniye muri iyi ngamba y'imiryango yombi tuzakirana amashyi n'umuntu uyu mutahira mutoya mu rwuri rwa data ndaza kubabwira izo baje kugupera kandi mbabwire n'izo zaje zisanga ariko muze kumundira mbanze mbibwira mutaza kuvaho mugira ngo nitiranwa nazo nyuma hagaze imbere ndi dushimira imana wa mutimbure ibikorwa byanjye bimbuga ubutwari n'anzubugwari igira umuto nitwa shema ry'abagabo aya bahungu ni umuhungu nawe muzira guhunga rwagize imana imanzi rukerabwego mpora ku isonga aho rukomeye isi impaka mu mbere y'abandi ntiduhabanze dore abandi bahungu barambonye bati ni koko turamwiboneye wacu nimumureke iyo ngera agiye kugira amazina yazo nanjye nzajya nzivuga kurya nazinyoye izi ntemba ku mubiri niho ngubu bajya kugira imana hanyuma ndaza kuzivuga mu mazina yazo mu mahamba yazo ubundi zicutse mu mahamba umva umujyanama ni inka ya namba umugenda rihumbye iyo bwije rirahundagara ndemeraga uburyo inka ya kamari imara agahinda inka y'akanyamure ni inkorabikino nireka mbabwire inka ya musinga insumba nkuku inka ya kagame burya ni intahana shyaka iyo muzacu yo ni intahana abageni nkunda kikamirwa abana nkunda kikamirwa abana ikunganira ba nyina ngize niyo muzacu burya ni intahana abageni nkunda kikamirwa abana nkunda kikamirwa abana ikunganira ba nyina iy'amabara meza ngomba mihigo iy'amabara meza insinga mihigo teraga burya amahembe yera ni rwigema iy'amasimbi ku mugongo ni rusenga mihigo idore burya ikidederi niyo mubambara ngwe meraga burya izi wacu ndayikunda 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 nisigisha amarangi ku maziga ateresha amasima mu nzu idore zirimo izikamirwa abana bakamenya kubana muri rubanda zirimo izikamirwa abahungu abandi bagashaka amahumbi ngo badasinzira badasomye umwabagabo idore umusaza wayinyoye azira amazinda umukecuru wazinyoye azira akabando naho urungano rwazinyoye ruzira guhunikira nizere imigirwe rya mujyama uw'imana yagiriye rubanda bagira ngo yayiguriye nidore burya ubwatsi buryohera inka nubwo amanzi iranzira amazi azimara agahinda n'amahindura nidore zirimo indamutsara mu kirije rwabugiri mu bigabiro byangera imana y'inkihumuriza ubukombe inkomurwamu nkangura abasinziriye n'abari maso muranyura reka nzindukire umuhiri imfura zizindukiye ibirori abahinzi bahingutse ni nyirigiti gitondo nkuri igitazi mu iriba nkidore ndahanagura kare kandi burya nduhira ya mbere umwanya rimwe nireka mbaratiri ya ndori ndahira guhunga hindatirwa bayizi ya rugina yaho ukanya umutana isugi mwete ivuna umutavu ku mutambagiriye ruka ikomye inkora hasi mukuru wayo nkuye mu rugiti ati kiramungu menesha amacumu mpera umubiri warimo agahuruka yimanukanye kuyigura n'umujyago mu njomezo kwa bahwanya idore yanze kwakira inyana inyuma y'ikiraro nk'ikirarashyamba yanze kwakira imishishe mu mishishiro yo kwa bahwanya
Neregarutangunanwa ningabo ningangari ingabo yayirarangira mwabagabo mwe erega ngahizire mwiza wabimana hizire mwiza wabimana ntiwabasha gukura maribori ku masunga ya rugondo rwo mugika bahizi ayo ngayo ni amahamba yazo ariko kandi zikagira amazina n'uburyo tuzicuze imaze zikaba rwese mwikubitiro n'amakuzi nyakubwengera bigweruka ndirankiko kugira ngo nishemike aba mu mpazi ruguru kitwa ubugangaza ndagira inkumburwa idashyikirwa abahora biganya bo muzijarini nayo ikayibuza bamwe itagira impumu nishyikirwa n'abanyabihogo ntuyibaririmo amazi rukara ntuyiratira uvuga amahame ntiyikuba neza ku muganga inyoni icura mu moto inyamibwa ntiyasigarana imizi nyambuzima n'abo mazima k'imihigo y'imizi rimera mu ruzi rundura zihaguruka impundu zirakwira mu bihugu baruramurira babikirenga ikinya mu mbumurishyo turi kahatungutse imenera abahizi bahimbarwa n'izamutara umutwe umwe murabizira zimaze guhama mu itorero zibigiterane n'umuhoza baronyambo bajya ku muhimbi kigali birirwa mu ruhango barura inyamibwa mu za ruguru irambagirana ari rwera irabiyaka mu rwambariro rwema zigeze ku muganzi nduga bararana mu mugambi data mugiye mwiza ziramazi bizanjye nziragiye zikabizaho wishimiye zibona zibyagiye mu rwuri ahubwo ndi bugutoze ikiguyuzi mara byaba bisa nko gukira igitugu cy'ecuru kandi kizira kikaziririzwa uriganza bwora n'inzu ubwoba yakwirwita ko mu bashitse kizuvuga abashumba bashari imbere ishami ryashurutse amajana igenda bisakaje ndayikunda ndayikunda nta sheyi sinaje mu rugamba rw'abagabo ngo giteze umugabo kandi yarabyeye ikindi kongera uruhungure yakirira umuyobozi nka zawe nkorere muri uruhanga inganzo yanjye izangani yawe ariko kandi uzi no kunyemerera n'idoge nawe ngiye kubaha inkuyumbabwire yuko dusanzwe dufite ubushyo nkorera muri uruhanga inganzo yawe izangani yawe bakwishimira ko mu mugisha wa kibyeyi ariko kandi umubyeyi yarakoze ampaye amazi y'abashumba mpaye amata y'abashumba ntabwo ndimaze kuvuga amazina y'izingizi ngiye mvuga amazina y'inka ariko kandi dore uko nguko n'ukunguku ibitugu byanjye byahetse imivano abashiki banjye baraza kunzendera mu rugori maze ikaba rwese mwikubitira n'abakuzi nyarugarizana bigarukanira nkiko kugira ngo nishe bikaba mu nka z'urugo ndagiye nk'umurwa indashyikirwa bahora biganya bo muzinjari y'abagera rwanda ku mubiri n'abatangira baranyuzwe ntibakirwanira kwibogoza data mwiza akubwirize tugwamo nkuru mu bushyo natwe dusanzwe dutunze dore bayihaye umushishiri n'ishima bayihaye ibyambarwa by'imiringa bayihaye ibyansi bisa n'ibyera bayihaye umwana iramwirenza bayihaye umwanzi iramwirenza bayihaye umwana iramwirerera yitwa Rwamucyo nk'iyo ngiyo inka isanzwe isukwamo nkuru umpundi munyakiririza inkuyo bakunshimire cyane ngorora kwibinezeza ndabe ndakonesha mubyeyi urakoze cyane ahanyuma rero tumaze gucungurwa mu gihe umwami wacu Yesu Kristo yavukaga twababariwe ibindi byaha byose abashumba basigara n'icyaha kimwe cyo gutukana none munyemerere iyi ngamba iranga aha mwise mbatuki uko muri aha mwise muragakubitwa ikivuguto mu matama yombi Ruhanda rugira yabuwe nimure baragiye aragiye uwa mwiza Ruhanda rugira yabuwe nimure baragiye Tata yampaye agakenyero nkenyeza mawe nigendere barumuna wanjye bamperekeze basaza wanjye bampaga ko nayiwe Ruhanda rugira yabuwe Inka zarahaye Ruhanda rugira yabuwe nimumure baragiye zaciye igikumba Ruhanda rugira yabuwe nimumure baragiye hano tuhaboneye ibyiza byinshi tutagomba kwihererana none kurya ifaranga nebyiri aho zisezeranye niho zihurira aho twasezeranye rero niho twahuriye ariko bikaba ngombwa ngo ngusabe
nyemerere shobore kubona naza kujyana ubutumwa ku bantu zuciye ko tubivuga nagusabaga ko wanyemerera ukampa icumu naje nitwaje kanyemerera ukansezerera nkajya kuvuga ubutumwa ku bantu nibyo koko na tugendereye kandi koko nkuko umaze kubivuga umunsi uciye ikibu igihe kirageze ngo tubemerere mujye kutubwirira ababatumye ko mwashyikije ubutumwa kandi munabatubwirire ko twabwakiriye neza rero reka uriya mutungu wanjye anzanire rya cumu ryawe kugira ngo utaza gutsikira ikindi kandi ubatubwirire ko koko ayo imfura zisezeraniye ariho zihurira kandi ko ubusabe bwanyu bwakiriwe kandi ko nk'uko mwasabye umugeni tukamuhabwa natwe twiteguye kubahekera murakoze rwose rero umugisha ababwira ko urugendo rwagenze kugira ngo nimugerayo umubyeyi mukuru wabatumye muze kumumbera iyo ntambwe hanyuma namwe yatumye abizi ko inzira iva ahangaha igera mu rugo ntabwo ari ngufiya ushobora kugirira inyota mu nzira namwe muze yise kubaherekeza mu muhanda muri bunyuremo kugira ngo mutananirwa hanyuma urakoze ariko mu gusoma inshuti zirasangira isigaye nawe hirya hariya dusangira oya nibyo koko turasangira ariko uriya muntu nagendanye nabonye abe bishoboka uze kumubera ariko buri gito zakugeza ibwami ntuyirenza kuri yanjye nyakirira rero hanyuma nanjye ndatwaritse murakoze ikigeretse kuri ibyo rero kandi nk'uko wabivuze ko inyange ibyinnye umutaho ntabwo tujya duherekeza abantu bakicaye reka ntibibaho rwose kandi ubwo nababonyemo imfura nababonyemo kadusabe abageni bacu batubimburire ngo ntabwo duhaguruka batarahaguruka ariko hari n'ibidakwiye kwibagirana mwe muhagaze aho bageni bacu twatangiye dusenga kadusoze dushima Imana tugeje muri uyu mwanya katwemerere nyakubahwa Pastor Antoine Rutayisire aturagize Imana duhagurutse ababishoboye fatanye dusenga Imana turagushimira Mwami Mana yacu Imana ituba hafi Imana itugirira neza Imana itwitaho uyu mwanya tumaze aha hantu twasubiraga mu murimo wakoze bwa mbere nta n'undi ugufashije wahuzaga Adamu na Eva turagushimira rero ku gadatiba na Jerome kandi turabasengera kugira ngo umugisha wawe ubomeho muri urugendo rushya batangiye bagiye kugendana basabira imiryango yacu yombi
dufite abana, dufite urubyiruko, dufite abasore n'inkumi, uramuri ikiganza cyawe utanga umugisha impande zombi kugira ngo buri mwana wese azavemo umukwe, azavemo umugeni, azaba umugisha ku muryango, azaba umunezero w'ababyeyi. Kandi turagushimira n'ingo watwubakiye, turasenga ngo buri muntu wese mu rugo rwe umuheremo umugisha, umugisha wawe ubane natwe twese. Reka umugisha we kuri imiryango yacu yombi, umugisha utanga urenzeho twebwe twasaba, ukomeye iminsi yose. Kandi n'uyu munsi n'ibikurikiyeho byose ubibemo, utahubuke nk'ubw'ikana y'i Galilaya, ibibura byose ubitange, ababoneka bose banezerwe, umugisha wawe rwose aba ari uranga uyu munsi wose, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.